Ko chéri, ninde wagukubise gutyo koko? Abavandimwe sura bayobewe mabuja. Sinakubwiye ko indaya zizakwica yaka? Bazanyica. Iki cyakora ko ari sawara. Reka mbe ngushyizeho akaguru numve ko ari sawa. Cyakora abagabo murarya kuri zabura. Ninde usesera mwaya mataye koko? Umubwira ajye yisengerera rwose. Wese ntiwari kuzaseseramo, si uko ndebera baragukubise barakwishe ntaguhaye ako yaka. Iza rwose ushaka wabyibushye amadolari ni amadolari gusa. Yaka, reka ngupime ndebe ko batakwanduje. Ngenzi ukuntu mbireba sha yaka, ni ukuri ngewe nta miti mfata pe, keretse iyo ndwara iyindi. Bazi abagore Ndwara. babyibushye rwose bafite amataye meza rwose ku buryo utanabimukekera. Ese yaka, ko udutoki twawe tuba tworoshye, kuki bakubita ahandi mu ntoki bakabihorera? Iyo ndaya yagukubise yarakwishe pe. Ese yakurumva bimeze gute kuba ari zagushyizeho ikirenge gutyo sha? Ndi kubyumvira mu mutwe. Wari ukumbuye ku irasiyo. Kuri ration militaire. Harya ngo ni icyakura cy'iki yaka? Ikibazo rega ajya mu zamake. Wowe wishyuza gute? Nicyo gituma bagukubita yaka. Wowe wishyuza gute? Sinari narakwemereye ku buntu, warangiza ukajya mu nkoni bakagukubita, ukaba ureba benda kuzakunyicana. Nituva imbere ya kamera z'Agasaro TV uransamuza. Sha, oyo rwose nta na prudence kama mbaya mbaya. Sha, rwose. Uzi impamvu igitsina cy'umusazi kiryoha? Uba uri kugira vuba kugira ngo utagusarana. Burya se kiraryoha? Kandi uyu munsi urahomba ration yaka. Ndavuze ngo icara ahangaha. Abagabo murari. Ndavuze ngo icara ahangaha niba uzi ko ukeneye ration, numve ko nta kintu bamugaruriye. Reka gukora ahangaha hari wa Mwese mugani yaka. wa Shadibo ngo ntukore hano. Mbese yaka, amafaranga bakugaruriye ari ahandi hehe? hose ngo, ariko hano ngo ya ndishimye kongera kukubona ntuka vraiment na sepeli. Unafurahi sana. Na sepeli penza ngai yoyo bilengi ya zamu. Avese udakoraho. Abana wazanye n'umuzigora wagira ngo ni urukwavu rwakuriye ahantu iki. Niba uzi ngo uranyanga, nanjye ndakwanga. None Crocodile. se Riza, wumva ikibazo, comment tuzishyiraho kugira ngo umuntu Sandri, wari wabona aho umuntu aba mubi akaba mubi no mu kwaha? Kandi mwebwe mwirwa munyita mubi mumvugana, nimwe muba mushaka kuntereta no kunshyuhaho. Ayi nya, nanjye nzabakaraga. Reka babwejagure, imbwebwe zirahari. Bigize ababwejuza mbwa rero, kandi nabo ubwabo nizo. Tena ngewe commentaire rwose uzakomanta uko ushaka, ngewe sanemediri, ahubwo muzakomerezaho sanemediri wawe en français. Gasaro TV. Ko nareba icyukisha. Abe byeri byeri se nayiva. Ndashaka ahubwo kugurira akantu none uyu munsi. Sha rwose. Ese wamuhaye Numva kuri kuvuga neza. Ako chéri, ninde wagukubise gutyo koko? Abavandimwe sura bayobewe mabuja. Sinakubwiye ko indaya zizakwica yaka? Bazanyica rwose ko mbakunda se. Reba nk'ibintu byose twapangaga byarapfuye, narakubuze. Mperutse kuguhamagara nitabwa n'umugore, arambwira ngo ari mu isoko ryo ku Gisozi. Uriya mugore yatoraguye simukadi yanjye. Nabonaga Ntabwo ari kuri ibyo yayitoraguye bibero cyangwa byawe. wamuhaye telefone. Noneho reka abirebe neza mwicaye mu kiganiro yaka. Urumva umeze ute? Shariza rwose, iki cyakora ko ari sawara. Reka mbe ngushyizeho akaguru numve ko ari sawa. Cyakora abagabo murarya koko. Kuri zabura ninde usesera mwaya mataye koko? Umubwira ajye yisengerera rwose. Wese ntiwari kuzaseseramo, si uko ndebera baragukubise barakwishe ntaguhaye ako yaka. Oya, ariko ubu buzanama. Ariko se Nzaguha se uvugisha ukuri, barakwishe. ubu yaka wamwemerera? Ntese kubona bamwishe. Ubu se wamwemerera koko? Sinahoze se mwumva avuga ngo nta nubwo nta n'icyizere yifitiye. Iyi nanone. Iza rwose ushaka wabyibushye amadolari ni amadolari gusa. Yaka, reka ngupime ndebe ko batakwanduje. Ngenzi ukuntu mbireba sha yaka, ntabwo ibyawe bisobanutse, ubanza hari ukuntu byagenze. Ariko rero nawe ushobora kuba ufite amataye wenda atari wane, ko hari abagore benshi baba bafite amataye ndabazi kandi bafata imiti. Sha yaka, ni Abo ukuri nzi ngewe nta kabisa. miti mfata pe, keretse iyo ndwara iyindi. Bazi abagore Ndwara. babyibushye rwose bafite amataye meza rwose ku buryo utanabimukekera kandi afata ibinini rwose. Ushatse kuvuga ko na Liza yaba afata ikinini? Oya, ntabwo mushinjije ibinini, nose ndi muganga namupimye? Rega nagupimye. Ese yaka, ko udutoki twawe tuba tworoshye, kuki bakubita ahandi mu ntoki bakabihorera? Kuki bakubita ahandi mu ntoki bakayihorera? Bazantema intoki se. Ariko uzanyereka umuntu wagukubise pe, iyo ndaya yagukubise yarakwishe pe. Wa muntu we wahora n'iki ko bazaduhitana? Ese yakurumva bimeze gute kuba ari zagushyizeho ikirenge gutyo sha? Ndi kubyumvira mu mutwe. Noneho nkuriya akaguru. Nkuriya akaguru cyangwa nkigize hano. Wampaye ka poromosiyo nanjye wenda bakumbona. Si ukuntu wabaye icyuki ariko. Rayira ntabwo wari unkumbuye. Nari ngukumbuye bikaze kabisa. Ntabwo wari ukumbuye ku irasiyo. Kuri rasiyo militaire. Harya ngo ni icyakura cy'iki? Icyakura cy'abagabo. Icyakura cy'abagabo. Icyakura cy'abagabo. Icyakura cy'abagabo. Yaka ikibazo rega ajya mu zamaki. Wowe wishyuza gute? Nicyo gituma bagukubita yaka. Wowe wishyuza gute? Nta kubizi se ndagurisha sinari narakwemereye ku buntu. Warangiza ukajya mu nkoni bakagukubita ukaba ureba benda kuzakunyicana. Nituva imbere ya kamera z'Agasaro TV uransamuza. Ndagusamuza. Oya ndakugurira akantu gusa. Nawe numva ukuntu Yesu agira neza. Ndakugurira akantu gusa yaka. Ko wabyemera abyemeye. Ntiwakuva karinze. Sha yorwa nta na prudence kama mbaya mbaya. Ubwo se yaka ubwo yo niki ko ndi muzima? Oya ngiye sibyo ngiye mbyitaho. Kwaba umeze kose ngewe buriya iyo namaze kubyisetingamo nubwo waba uri umusazi manuka Kizimbabwe. Urahuranye. Uzi impamvu igitsina cy'umusazi kiryoha? Uba uri kugira vuba kugira ngo utagusarana. Burya se kiraryoha? Yesu we. Ni kurongora umugore w'abandi. Uba uri kugira vuba kugira ngo umugabo atagusanga aho ngaho. Nuvanga umusazi ashobora no kugusarana. Ashobora kugusarana niyo mpamvu uri kugira vuba kugira ngo adatomboka. Buriya yagusarana se nta wasara irimo yaka. Ngweke ko yayica ahubwo. Umusazi si umusazi wamubwira iki? Ko muvuga ibishego. Ibihe tuvuze. Ntabwo ari ibishego da kambe nigendeye. Yakasha va tuganire. Arega nari ngukumbuye. Kandi uyu munsi urahomba rasi uva yakandavuze ngo icara aha ngaha. Ndavuze ngo icara aha ngaha niba uzi ko ukeneye rasiyo cyangwa umbwira ukureho. Yakaremera yica. Ari kumbwira ngo ni rasiyo wagira ngo ni kawunga n'ibishyimbo. Nureba nawe urakuraho. Ngo iki? Icara tuganire nari ngukumbuye. Uyu munsi umukobwa mwararanye wamukuye. Yaka ni ukuri kwimanariza mubwiye ko turi kumwe azanwa nawe. Si ukukubeshya. Serious. Oya rizana urumva ntari ngukumbuye yaka. Uretse nyine. Ariko yaka wari wambaye agashati keza reka numve ko ntayo zakugaruriye. Utamvunira intore. Ntakuvunira intore. Ntayo bakugaruriye se yaka. Ubudisi watashye imbokoboko. Ndagira ngo numve ko ntayo bamugaruriye ubu usigaranye iki yaka. Have se ibi nibikira. Tangiye gukora ku mari yanjye mwe. Ariko Liza nawe uri kwiyenza kuri yaka. Ndagira ngo numve ko nta kintu bamutwaye. Numve ko nta kintu bamugaruriye. Reka gukora ahangaha ari. Wa mugani wa Shadibo ngo ntukore hano. Nese yaka amafaranga bakugaruriye ari yose ngo ariko hano ngo ya. Nese yaka wayishyuye yose. Nese natanze iki kwandika. Nese umukobwa mwararanye yaka ntago wambwira ko yacyuye yose reka nkubwire reka numve. Reka numve ko nta kintu yakoze. Liza. Mbara wikora kuri yaka pe wimuteze. Mutwaye iki se yaka nuwawe? Yaka turi inshuti bingana iki? Oya kuva kera Liza rwose nge narakwemeraga ndishimye kongera kukubona tukavurema na sepeli. Unafurahi sana. Na sepeli penza ngayoyo bilengi ya zamba. Gamuririmbira akaririmbo. Aya ntago nagateguye. Yaka wagatekerejeho kakandirimbira ko nari ngukumbuye. Kanza kuririmbira ubutaha. Reka ntacyo Liza kuririmbira, Liza muririmbira akaririmbo. N'umuntu arukumbuye. Nta ndirimbo mfite yaka rwose we, nta ndirimbo mfite yo kumuririmbira zizamwica. Inyi? Inyi. Ziriya metisi. Metisi. Okay. Mabuja. So ngewe ndabacitse rero. Bari kuganira na Liza. Ariko se yaka ubwo uragenda nta nakabizo umpaye ku kuguru n'ukuntu nari ngukumbuye. Ngo kandi urakuraho. Kandi umenye ko twari kuva hano nkakujyana iwanjye. Hajya kugupangira kuri rasiyo militaire. Ku buryo by'abasoda. Ku buryo Liza ku buryo by'abasoda rasiyo militaire buri militaire ni abasirikare. Rasiyo militaire njo rasiyo y'abasoda. Nese kuki ubita rasiyo militaire yaka? AVC udakoraho. Abana wazanye n'umuzigora wagira ngo ni urukwavu rwakuriye ahantu. Iki? Gusiga urya ibiki wa mukobwa? Ni ibiryo yaka. Urabona hari ikintu cyiyongereyeho yaka. Ndishimye cyane kunyura Gasaro TV, ndabacitse. Yaka oya wisigariza mu kiganiro. Ndiza ko yaka ari kugusiga mu kiganiro. Yaka afite gahunda nyinshi buriya ntabwo uzagiye kureba rasiyo militaire. Hanyuma byakire gute kuba wongeye guhura n'umuntu bita yaka? Sha ndishimye byatari. Nese kuko umuganga ngo mugende ngiwawe koko wanamujyana nkamuha icyo ashaka yakarega ibyo akunda ndabizi. Yaka ibintu akunda ndabizi. Yaka ntago yaka hari abantu wenda asaba iyo rasiyo militaire ye, ariko hari n'ibindi bintu akunda bitari ibyo. Nk'ibiki? Yakakunda inyama, akunda byeri. Rero nanamujyana nkabimuha byose. Kandi numvishije icyo ashaka atari byeri. Oya ariko nanamugurira n'ibyo bintu by'iwe ashaka. None se bigura ngahe? Sinumvise, sinjya mbona atarenze ibya desa cyangwa se nkisa. Ngo atarenze ibya ngahe? Ntago ajya arenze ibya senkisa. Yaka ntago yivuna, ntago yihendesha. Hanyuma Liza, wenda hari ikintu ukomojeho uravuga ngo ntajya arenze ibya senkisa, nk'umuntu umuzi koko wigize kugura uhari. Yaba yaraguze uhari? Oya ngewe yakayaraguraga ndeba rwose. Sure. Tugisangira byeri yakayaguraga ndeba. Utabeshye? Yaguraga ndeba nkanamushimira, kandi yakanaga ajya arya nabi. Nuko wenda utamenya ko wenda bashobora no kuba babifite ibindi birwara n'iki, ariko yakanago yegeze agura umukobwa mubi pe. Umuntu wakoze no kuri Shadibusha. Kandi azi no guhenda yaka. Uramubwira ati, baramubwira ati umva ni 5. Yaka akakubwira ati wapi 5, ubwo haravamo n'itabi havemo na byeri imwe. Yego. Kandi 5 ninkuryohereza uranyishyura nanjye. Ese yaka yagiye ariko aracyagaze hari inyuma ya kamera kureba. Yarankumbuye. Niko yaka ngaruka mu kiganiro cyangwa ugende. Reba aho se uramujyana he wamuretse ko mucyura nkajya kumuzanira, nkajya kumwihera rasiyo militaire. Yego. Rata yakayizire nkwibwirire. Akomana. Yizire shandeba umuntu yakukubisha nkoshe ninde akakubishe koko. Ngereka mbabwire igenda ikubita mwanda yamwe mwese mu byumbi. Inda ikubita yaka. Umunsi nayifashe imukubita nzazimara. Ariko disi yakushaka kumukunda. Sha yaka ndamukunda nuko bamukubita nuko zimukubita. Ko nuko zimukubita. Nuko zimukubita ziranya kuvuna umuheto. Ako yaka ubundi wajya ugura utuna mbere ko wajya gugura utunanutse. Inyuma ya kamera. Yaka mbere ko wajya gugura utunanutse wigira inama yo kugura ibikecuru gute bikuniga. Ngo kutaramusamuza. Nyina w'abapampe se baba yamworoheye nawe azamwicisha inkoni. Nizana kansetse. Mama abapampe nashatse kuvuga ko hari ukuntu agiye yegenza na yaka. Aya bafe ntago subizi. Nkunda nanjye ndagukunda urumva. Niba umfana nanjye ndagukunda nanjye ndagufana nzisiga nirange ku bwawe. Ariko niba uzinguranyanga nanjye ndakwanga crocodile. None se Liza umva ikibazo. Comment tuzishyiraho kugira ngo umuntu nabona ikiza kivuge nabona ikibi akinenge. Kubera iki comment zikubabaza? Nubwa mbere mbonye comment zakubabaje. Ntago ngiye comment zimbabaza, ahubwo hari igihe imbwebwe y'imbwebwe ture iza ikavuga ibigambo ukayireba ukavuga ariko nk'iriya mburugusu murishingiye kuki? Ugasanga umuntu aje muri comment aravuze ngo Liza ngo ni mubi, ugasanga we ni mubi ni mubi. Sandri wari wabona aho umuntu aba mubi akaba mubi no mu kwaha. Ugasanga ni mubi arasa n'ikibyindi cy'umunnyi, ariko ngo Liza ngo ni mubi, ngo Liza ngo ibiki. Kandi mwebwe mwirwa munyita mubi mumvuga nabi, nimwe mwa mushaka kuntereta no kuncyuhaho. Ai nya nanjye nzabakaraga. Niza wakoze cyane. Oya ese kunsezera nzajya mbakaraga. Uzajya uvuge ngo Liza ngo ni indaya, ngo Liza ngo ni mubi, ngo Liza ngo ibiki, kandi uri guhiga nimero yanjye ngo unterete. Wayihiza ukantereta tukaganira tugaseka tukagira iki, ukaza muri comment ukamvuga neza cyane nimba ushaka no kumvuga nabi ukanyihorera ntumvugeho ubusa urumva. Ubundi wamvuga ngo Liza ndi mubi ndiki, uba ushaka kuntereta mba nzagukaraga nkagukaraga mpaka nzagucunaguza mpaka ukamukaraga nzabacunaguza nzabereka. Shariza nubwa mbere like serious mbonye warakaye mu kiganiro. Sha narakaye pe, narakaye rwose, narakaye. Ntakagira bambwejaguraho Hari ubusa. n'uwavuze ngo kuki ngo Sandra ngo mutumire ba busikete kandi ngo barababujije. Warayibonye? Narabibonye. Ubu se Liza ndamubwira ati: "Ese Liza umugereranyije na busikete gute?" Wowe wamubwira iki? Namubwira ko ari agasike ibiheri. Liza, wirakara, sibyo? Oya, si oya man, Sandrine, hari igihe abantu baza muri comment bakagute ibyo se sha murabivuga ngo mbure gushyiraho imani nziza. Ibyo se sha murabivuga ngo bigende bite? Umva, nge mbabwire, umva rero nkubwire Liza, nugendera kuri comment z'abantu uzarwara umutwe. Abantu hano bagira ibigambo. Umuntu ashobora kuba yisindiye akakuvugaho ibigambo, ariko mwahura mu gitondo ngo: "Hebana," ngo: "Ndi umufana wawe," ngo: "Ndakwemera." Yabivuze iki? None se Ko ari barababwejuza mbwa bakweruye? Nkubwire. Uza kumbwira ngo uri umufana wanjye kandi ujya hari Njyewe buriya comment Man, hari abagenda comment ashimira y'abantu abantu bose bambwira. Abakunzi banjye bose bari i Burundi. Njyewe narababwiye, amagambo ajyana n'umuyaga. Abakunzi banjye bari muri Amerika, mwese mukunda kunshyiraho comment nziza, njya Uwakuvuga nta kintu yaguhinduraho. Jya ureka babwejagure, imbwebwe zirahari. Bigize ababwejuza mbwa rero, kandi nabo ubwabo ni Njyewe commentaire rwose uzakomanta uko ushaka, njyewe sanemediri, ahubwo muzakomerezaho sanemediri wawe en français. Liza, wakoze cyane. Njye nzajya mbabwejuza, ngenda umubwejuza mbwa. Nibongera bakagutuka n'ubundi si No, uzongera batuke. Mbabwejuze, n'ubu ndababwejuje. Nese uzi ngo ababwejura ubu simbabwejuje? Uretse uzaba ureba amagambo yabo ejo bundi, ejo cyangwa ejo, uretse iki kiganiro kijye hanze urebe amagambo yabo. Gasaro TV.